Yambi ku bana mwese, mugiye kubana nanjye Sister Jojo muri uyu mwanya wa Yoga Story Time hamwe na mugenzi wanjye Sister Nene. Uyu munsi rero tugiye kubatembereza mu isanzure, tubabwire inkuru y'umwana witwa Keza. Keza yarabyutse ari mu gitondo, ashyira ibirenge bye hasi, akaguru k'iburyo hejuru n'ak'ibumoso hejuru, ngo yumve ahagaze yemye. Keza ahita akingura idirishya. Amaze gukingura idirishya, ahita abona izuba, asuhuza izuba, ararisuhuza. Arebye ku ruhande ahita abona ibicu, ahita yigana ibicu. Keza yigana ibicu, arangije arahumiriza ari mu bicu, aragenda agenda abona ibintu byinshi. Keza afunguye amaso ahita asanga bwije, ahita abona inyenyeri, ahita yigana inyenyeri, yifuza kuba nk'inyenyeri, arayigana, yigana inyenyeri. Amaze kwigana inyenyeri, kubera ko bwari bwije, iruhande rw'iyo nyenyeri hari ukwezi, ahita yegeranya amaguru, amaboko ayashyira hejuru y'umutwe, ahera iburyo yigana ukwezi kw'igice, arangije ahindura n'ibumoso yigana ukwezi kw'igice. Keza kwigana, arangije yinjiza umwuka mu mazuru, awusohora no mu kanwa. Keza ahita abona ukwezi, nako ashaka kukigana, yegeranya amaguru, azamura amaboko hejuru y'umutwe, arangije ahera iburyo yigana ukwezi ku gice, arongera ahindura ibumoso yigana ukwezi kw'igice, yinjiza umwuka mu mazuru, awusohora no mu kanwa. Keza ahindukiye ahita abona inyoni, ahita yigana inyoni, azamura ukuguru kw'ibumoso hejuru, aguruka nk'inyoni, ahindura n'ukundi kw'iburyo, aguruka nk'inyoni. Keza araguruka, araguruka, arangije kwigana ya nyoni, ahita abona igiti, umuyaga urimo uragihuha, ahita ashaka kwigana inyoni, azamura akaguru k'iburyo agashyira ku kw'ibumoso, azamura amaboko hejuru y'umutwe, arangije ahita afata n'ak'ibumoso agashyira ku kuryo, nanone azamura amaboko hejuru y'umutwe, amera nk'igiti. Twese tumeze nk'igiti, tumere nk'igiti twese. Arangije kumera nk'igiti, ahita abona udusurira, twigana udusurira twese, ahita amera gutya, amera nk'udusurira. Twese twameze nk'udusurira, yigana udusurira, ahumiriza amaso, yinjiza umwuka mu mazuru, awusohora no mu kanwa. Keza amaze kwigana udusurira, yahise abona utunyugunyugu tugenda tuguruka tujya ku ndabo, ahita yigana utunyugunyugu. Twigana utunyugunyugu, afatanya udutsinsino, arangije afata ku mano, araguruka nk'utunyugunyugu, aririmba: "Dore akanyugunyugu k'amabara meza, icyampa ngo kaze nkagira inshuti." Amaze kwigana utunyugunyugu, yahise abona uruyuki rugenda rujya ku ndabo, ashaka narwo kurwigana, rugenda ruvuga ngo zzzz. Twese twigana inzuki zzzz. Keza arakomeza ahumiriza amaso ye, yinjiza umwuka mu mazuru, awusohora no mu kanwa. Keza arakomeza arahumiriza, ahita abona bya bintu byose yabonye umunsi wose. Arangije, Keza yari ananiwe, umunsi wabaye muremure, ahita ashaka kwiryamira nk'abana. Arangije arapfukama neza, ashyira inda ku mavi ye gutya, amaboko ku ruhande. Keza araryama, arangije arasinzira. Keza arasinzira, atangira gutembera mu isanzure, aragenda abona inyenyeri zaka neza zifite amabara menshi, abona ukwezi n'ibicu, atangira kubona n'ibindi bintu byinshi byiza kuko yakundaga isanzure. Arakomeza atembera mu isanzure. Keza arasinzira, araruhuka. Keza arongera arakanguka bukeye, aricara. Keza amaze kuruhuka, yumva ameze neza, aricara yemye. Nuko umunsi wa Keza wagenze. Namaste. Mwakoze kubana natwe muri aka kanya ka Yoga Story Time. Twatembereye mu isanzure, tubona ibintu byinshi byiza. Abana mwese mwakoze, bye.